Wanserereza wirirwa uzengurutsa umurizo wawe mu bana bacu, wagira ngo urimo urabahereza amata cyangwa urushingo rw'imbasi. Twari ko tugomba gukurikiza amategeko ya leta. Sohoka, ndakwicara ngira ngo ndakugwa neza njyewe. Tu, sohoka, sohoka. Niko sha gakobwa gatoya we. Ego, ni njyewe. Gira hino wakanyogowe. Erega shahu, nubwo uri akanyogo ukiri mutoya, rega mbona n'uburanga ubundi buvana ku babyeyi bawe. Gira hino nkubwire sha, Ntuzi ko so dusangira? Ngwino nkwereka akantu naguhishiye rwose. Nyegera agakobwa gato, nyegera rwose, Nyegera sha, nyegera. Dore agateja, dore agateja. Mbanoga rwa nkomoko, ndagasusura nta miyaga ndagashyira. Reka nze gusa iriya amahirwe nkinjirana. Niko sha, reka tambuka wisuzumira sha, So turi inshuti, ntukabingiraho ikibazo sha. Niko, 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 niko. Mama we, ni mu ntabare, ndapfuye we! Mama we, ni mu ntabare, ndapfuye, baramfashe we! Ntabwo nabyemera we, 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 we! Ndagukubita kandi. Oya, ntabwo nabyemera. Niba udashaka urumva, ndagukubita noneho undi gukoresha imbaraga, urumva? Ndabyemera. Ndavuze ngo ziba, ziba. Wibeshye ugira n'uwo ubibwira, wibeshye unakopfora, urambona, urumva? Ceceka vuba, ceceka. Ngatuza mama, ikibebe kabebizo. Oya, ntabwo nabyemera, Agatsutsuri. uranshuka. Humura bebe, agatsutsuri, ndakugurira na telefone mama. Ntabwo nabyemera. Agatsutsuri. Oya, ndakuraga. Ubundi kagasezera kukinginga. Ndabyanze we. Pu, ubundi ndi kukinginga, wibeshye unabivuga, urambona ndahita nkwica none. Wibeshye unakopfora, urambona nta mikino kandi urabizi, ntubizi? Ntabwo nabyumva. Umva, wibeshye unakopfora hagiye n'ubimenya hanze. Uragasugi se, uragasugi. Ibintu ni ibiki byateye muri Rwanda koko? Abantu ni ukwirirwa bafata ku ngufu, byabaye agahomamunwa. Ibintu ntabwo bishoboka, ntabwo byumvikana. Oya, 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 oya! Nasohoke, nasohoke! Ah, nasohoke! Ahe, ibi bintu bimaze kuntera isesemi. Abagabo bigize nk'amasekurume y'icyana. Ndabirambiwe, ndabirambiwe. Nasohoke, nasohoke, nasohoke! Birandambiwe, birandambiwe! Sohoka, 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 sohoka! Bimaze kurambirana, birarambiranye. Naze, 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 naze! Sohoka wanserereza we! Wirirwa uzengurutsa umurizo wawe mu bana bacu, wagira ngo urimo urabahereza amata cyangwa urushingo rw'imbasi. Twari ko tugomba gukurikiza amategeko ya leta. Sohoka, ndakwicara ngira ngo ndakugwa neza njyewe. Tu, sohoka, sohoka! Mana Nyagasani ishobora byose, aho ndengera ukampa amahirwe yo gufata abanyabyaha bari basanzwe bandimo amadeni yanjye bamesheje. Nk'iki ngiye kukivuna amaguru, dore kiriruka kitareba kubera ibyaha byamaze kukibamo imbata. Sha, ngiye kukivuna. Mukomeza amarutsaho, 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 amarutsaho! We murezi ibikorwa mba sitete vide siripa sandare, utekereza gute gufata umwana ku ngufu byawe warera watunga, aho kugira ngo umurinde? Ibeshita ko gatakutabaza, utazi ko bari mu utabaza aribo baza kukurinda aho amahiri. Wa murezi we, nyishyura amafaranga nyamwishe wa nkozi y'ibibi we! Ntabwo nyafite yose, kuko mfitemo makeya, ndaburaho 500 to. Kira, kira, akira ubufasha nk'uko kandi umbabarira ukamisha, Imana izagufasha. We gicucu njije inkandagira bite Imana, uvuga uvugishwa uyivuga uyizi n'amabi yawe. Yemwe abaho, mwamubonye ye? Edo mwamubonye? Mumureberaho. Yego ye. Sawa. Nta soni abana baba we Kuri umugabo mugenzi wanjye. Watumariye abana. Byagenze bite? Mutuze mureke kwihanira. Have nimukajye mwihanira. Umuyobozi urakoze. Wese. Mwese twumvikane, ntabwo ari cyo cyane, sibyo? Twumvikane, sibyo? Ni ikibazo ubundi cyabaye hano ni iki? Sobanure wowe fugare kwa Yafashe umukobwa wacu. Akundi bisigaye ibahehera. Muve mu nzira abana, muve mu nzira sha. Ngwino sha. Okay, umva rero kambabwire twumvikane, sibyo? Umva mumwihorere, sibyo? Reka mbabwire. Ndabanza gushimira cyane cyane umuntu umpaye amakuru, nicyo cya mbere. Burya amakuru kuyatanga bigira akamaro, kuko nk'ubu muramutse mwihaniye hashobora kugira uwamukomeretsa akaba yajya gufungwa agafungwana nawe kandi bitari byateguwe, sibyo? Mureke ahubwo nk'uko bimeze mu gitabo mpanabyaha hari amategeko ahana injiji nk'izi ngizi n'abandi bakoresha abana imirimo y'agahato bakabatesha amashuri bigatuma batangira guta iki indangagaciro zabo. Rero niko bimeze. Igitabo mpanabyaha nimero 59 akabago 2008 ukwa tariki 10 z'ukwa 9 2008 nibwo hashyizweho itegeko rihana abantu nk'aba ngaba basambanya abana bakabafata ku ngufu bagamije kwishimisha cyangwa bakora imibonano mpuzabitsina itateguwe. Ndababwiza ukuri banyarwanda, baturage bacu, uyu muntu amategeko araza gukora akazi kayo, kandi ndababwiza ukuri yuko arahanwa bishimishije. Dore iki nicyo nkundira u Rwanda rwacu, rurenganura abarengana, rugahana abanyabyaha. U Rwanda rwacu.